ndagusuhuje wowe unteze amatwi ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bane nawe. Dukomeje na Zaburi ya 50. Dusenge. Uri Imana nziza kandi Imana ikomeye, uri Imana y'inyambaraga nyinshi kandi Imana yaturemye. Ubuntu bwawe twarabubonye binyuze muri Yesu Kristo. Reka uyu mwanya rero twongere tuzirikane neza yawe kandi duha agaciro k'ijambo ryawe mu mibereho yacu. Nubwo dusabye ubuntu mu izina ryawe Yesu, amena. Zaburi iyi ni ya Asafu. Imana y'imbaraga nyinshi, Imana rurema, Uwiteka iravuze, ihamagaye isi uhereye aho izuba rirasira ukageza aho rirengera. Kuri Siyoni aho ubwiza butagira inenge niho Imana irabagiraniye. Imana yacu izaza yo guceceka, imbere yayo umuriro uzakongora, umuyaga w'ishuheri uzayigota. Izahamagara ijuru ryo hejuru n'isi nayo kugira ngo icire ubwoko bwayo urubanza. Iti munteranirizeho abakunzi banjye basezeranishije nanjye isezerano ibitambo. Ijuru rizava gukenekwa kwayo kuko Imana ubwayo ariyo mucamanza. Bwoko bwanjye nimwumve nanjye ndavuga, wa bwoko bw'Abisiraheli we ndaguhamiriza, ni njye Mana Imana yawe. Sinkugayira ibitambo byawe, ibitambo byawe byokeje biri imbere yanjye iteka. Sinzakura imfizi mu rugo rwawe cyangwa se kurume mu biraro by'ihene zawe. Kuko inyamaswa zose zo mu ishyamba ari izanjye, n'inka z'ibirara shyamba zo ku misozi igihumbi. Nzinyoni n'ibisiga byose byo ku misozi, inyamaswa zo mu ishyamba ni izanjye. Iyaba ngira inzara sinakubwira, kuko isi n'ibiyuzuye ari ibyanjye. Mbese aho narya inyama z'amafizi cyangwa se nanywa amaraso y'ihene? Utambire Imana ishimwe, uhigure isumba byose umuhigo wawe, kandi unyambaze ku munsi w'amakuba no kuw'ibyago. Nzagukiza nawe uzanshimisha. Ariko umunyabyaha Imana iramubaza iti, wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe? Ubwo uri inyanga guhanwa ukirenza amagambo yanjye. Uko ubonye umujura wishimira kubana nawe kandi ufatana n'abasambanye. Ushyira ibibi mu kanwa kawe, ururimi rwawe rukarema uburiganya. Wicara uvuga nabi mwene so, ubeshyira mwene nyoko. Ibyo urabikora nkakwihorera, ukibwira yuko mpwanye nawe rwose. Ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Nuko mwabagirwa Imana mwe, mutekereze ibi kugira ngo nikubashishimura hakabura ubakiza. Untambira ishimwe wese abanyubahiriza, kandi utunganya ingeso ze nzamwereka agakiza k'Imana. Uwiteka ahira ijambo rye.